Reka nongere mbasuze mbeka z'imbifurize amahoro y'Imana nkuherereye hose ku isi n'imuri mu gitondo nkwifurize igitondo cyiza n'imuri nimugoroba nkwifurize kugira umugoroba mwiza. Turi mu ntangiro z'umwaka ndikwifuriza buri wese dukurikira kuri channel zitandukanye kugira umwaka mushya muhire ndetse nanabifuriza kuzaronka muri uyu mwaka. By'umwihariko mbyifuriza umutumirwa mbanatumiye. Muraho neza Bishop Apotere. Uraho neza hori. Amakuru y'imitsi umeze mute? Turashimira Imana tumeze neza. Mba Apotere ngo ibintu byakaze. Mpa makuru rero ndabizi ko wowe ntujye uyatangwa. Umugenzi wawe ngo TP Joshua ibintu byakomeje kuba ibindi bindi. Ngo byagenze gute? Social media ntiwaba warabibonye ibikomeje kumuvugwaho? Ntabwo nabibonye. Sorry. Ariko nyine ubwo uko byagenda kose nyine abantu bavuga ibiriho. Nibitariho bakabihimba ntago ari igitangaza subwa mbere abantu bavuga. Apotre kuki iyo umukirimu wari umukristo wari ufite imirimo isa nk'ayihambaye muri rubanda iyo aramutse atashye ibi byaho kubimenya kiroho bwo tubimenya amaje gutabaruka seburiya ni bibi gusa mumenya cyangwa wenda ibi byaho bwo nibyo abantu bakunda cyane kugira ngo basenye iby'abandi bubatse nekereza ko umuntu iyo yubatse public cyane abafite abantu bari bamufitiye amashyari yego baba baramubuze hanyuma iyo rero umuntu amaze gutabaruka ibyiza barabyihorera ahubwo bya bibi bakabizana kugira ngo bizibanganye bya byiza kubera ko abantu ku isi barikunda niyo mpamvu ntekereza ko bigenda gutyo ariko si ntekereza ko umuntu aba yarubatse ibi gusa kuva avutse kugeza atabarutse nuko mbitekereza. Urumwe mu bantu bahanuye ubuhanuzi bw'uwitwa Theogene inzahuke aratabaruka avugaho byinshi bikiye bitandukanye bitavuzwe mbere akiriho avuga ko yateye n'inda n'aba umwana aravuka ariko inkuru ye abenshi bagenda bayisanisha ni ya TB Joshua witabye Imana muri iyi minsi ese ni hehe kubgawe inkuru y'uwitwa Theogene na TB Joshua zishobora kuzahurira cyane hehe wumva ko zihuriye kubera ko ntarebye bya TB Joshua wende bya Theogene inzahuke mani muhiruko ridashira byo narabyumvise umurongo ku murongo ariko bya TB Joshua sinamenye wenda ngo bavuze ibi cyangwa bavuze ibi ariko jyewe uko nari muzi mu bisanzwe makuru ye nakurikiye nubwo ntahuye nawe nari mfite ubuhamya bwe ko ari umukozi w'Imana wakizaga indwara abantu Imana yari yarahaye impano y'ibitangaza ariko kandi kuko ntakurikiye ibyo bari kumuvugaho byose uko bingana ntabwo nabihuza n'ibya Theogene kubera ko Theogene wenda afite ubuzima yabayemo bwo ku muhanda arakura Imana iramuhamagara ava hano ajya hano ibintu byagaragaraga kandi turi mu gihugu nyine yakoreragamo ariko TB Joshua urumva igihugu akoreramo n'icyo tubamo biratandukanye kandi buri gahugu n'umuco n'umuco wako rero sinavuga ngo ndabahuza gutya cyangwa kuriya keretse mbanje kumenya ibyo bamuvuzeho wenda ubwo ndaza kugira ishyaka ryo kubikurikira cyangwa unyuriremo mu icamake kugira ngo twumve wenda uburyo twabihuzamo. Abenshi bavuga ko hari abagore baje kumurega nyuma y'urupfu rwe bavuga ko ari abo yagiye atera inda ndetse banatwite n'inda ye nge wumva ko bigenda bihuye n'ibya Theogene cyane abandi bakavuga ko yagiye abafata ku ngufu akabasambanya hari n'umugore wavuze ko yamusambanyije imyaka igera muri ibiri urumva ni inkuru zijya gushaka nkaho zisa ya ubwo nizo gutera inda kwa pastori bakomeye reka tubanze turebe uri cyangwa se uri reverend cyangwa uri apotre cyangwa bishop ibigukuraho kuri umuntu yego sindaza kuvuga ngo ntiyabikoze cyangwa yarabikoze kuko mu muntu ibintu byose birashoboka yego ariko muri iyo kote nanone turi kuvugamo birashoboka ko nanone abantu baba bari gutekereza imitungo yasize bakagira ngo batere hejuru uwo yasize umwaka avuga ati giye n'ubundi ubuzima bwaranze reka mvuge ko ari we wanteye inda no mu kujya gupimisha no muri ibyo by'inkiko nindamuka nubatse ikinyoma kikarya ndafata wenda imwe mu mazuye kuko TB Joshua ni umuntu wari umukire cyane yari ufite urusengero rukomeye cyane yari afite urusengero ruteye ubwoba n'ubu ruracyahari ni ukuvuga ngo rero abantu bashobora guhimba ibintu
bakabimuturaho bakavuga bati kuko atahari ngo yisobanure cyangwa se ngo bafate amaraso ye bafate nayo uwo mwana reka tubimugerekeho ibyo nabyo tujye tubitekereza ariko nanone ibyo ntabwo biramba burya wabonye ko abantu bose babeshyera umuntu w'Imana ikinyoma baracyubaka kigakura kikagera hejuru ariko iyo kibahindukiranye kibahindukirana kiri gusiganwa n'ukuri kiri gusiga ukuri kiri kwirukanka ukuri kwaciye inkoni kuri kukivudukana iyo rero haciye iminsi ukuri kurigaragaza ubukano kanya bari kuvuga gutya buri muntu wese yakifata ku munwa ariko nta n'igitangaza kirimo yaba yaranabikoze kuko ni umuntu ni umuntu ariko ibyo byo kuvuga ngo yafashe abantu ku ngufu keretse n'ibigihugu arimo kidafite amategeko akigenga kiba kidafite amategeko akigenga it's okay ariko nzi ko ku isi yose hari amategeko arengera abantu kudahohoterwa rero no kuvuga ngo muri izo angle ebyiri mvuze zose zirashoboka abantu bashaka kumwituniraho yarapfuye ntari buvuge uyu mupfakazi usigaye tugiye kumumerera nabi mukati bijose iyi mitungo afite n'iki gikundira afite mu bantu ntabwo turi bubyihanganire abandi badamu bakamuhagurukira abo muri leta yaho ngaho bakamuhagurukira n'abandi beshyuwe amafaranga bakamuhagurukira kugira ngo basenye ubwami bw'Imana uko buriya nta wamenya ngo uyu yakoraga gutya n'uyu yakoraga gutya uko umuntu yahamagarwa nta mundi umuntu abahari nuwahishurirwa ahishurirwa hagace gatoya kandi nanone Yesu nawe niyo byaba bihari yaravuze ngo nimureke urukungu kurane n'amasaka ubu ari ibintu ntakitaho cyane kuvuga ngo uyu nguyu afite imyuka mibi icyo mburira intama gusa nkazereka ijambo ry'Imana ibya theogene nuko satana bagira ngo asenye ubwami bw'Imana kuko theogene yari afite imirimo yakoze nanubu iracyavuga nanubu nta mupasiteri turabona mu Rwanda nihereyeho nanjye ubwanjye uramushyikira mu bikorwa by'indashyikirwa yagaburiye abantu yafashije abana bo ku mihanda iwe hari imfubyi urumva kugeza ubu rero ibikorwa yakoze biracyavugana n'izi saha wenda nubwo hari uwavuga ngo ndabikora ngo nuko ntabigaragaza ariko nanone ntiwabura abantu bagenda bakuvuga neza no kuvuga ngo rero kugeza ubu imirimo myiza satana arayirwanya iyo umuntu akora neza nubu uri kuri kamera ukabukora neza abanyamakuru bandi bazaguhagurukira ibyo byitegure nuba ufite uruganda runaka ugakora neza abantu bakarwirahira ibitangazamakuru bikarwamamaza abantu abandi bafite inganda bazakurwanya no mu murimo rero w'Imana kuko abantu bambaye kamere y'umuntu nubwo twaba twambaye isura yo gukorera Imana cyangwa se twarasizwe amavuta twarahamagariwe uyu murimo ibikuyeho ko twambaye inyama n'amaraso kandi muri twebwe ntibikuyeho ko harimo abagambanira abandi ibyo rero si ubwa mbere mu murimo bibamo cyane ariko njyewe mbona ko ibyo byose ni ukugira ngo satani asenye ubwami bw'iki ubwami bw'Imana kubera iki mpamvirimo nuko nta muntu ukwiriye kuba umucamanza wundi no kubera ko ijuru tujyamo Yesu niwe uzaca urubanza ku munsi w'amateka ubu tuvugana umuntu uwo ari we wese namubona ari kwigaragura hano mu bintu ibyo ari byo byose mureba nk'uko nari meza kera navuga ngo azamenya ukuri niko kuzamugira gute niko kuzamubatura ikindi guca amateka umuntu agihumeka ntibikunda kubera iki igisambo ku musaraba cyababariwe mu matsiyerise makeya mu gihe abandi bantu bari bari muri ni mu mubambe ni mu mwice ni mu murangize ni mu mugirire nabi igisambo yo gira bati rata wowe nugera mu bwami bwawe uzanyibuke Yesu bimukora ku mutima aravuga ngo ahubwo uyu munsi abana muri paradiso ni ukuvuga ngo rero nta ukwiye guca imanza nta n'ukwiye kumva ibyo abantu bavuga umuntu wese akwiriye gucunga izamu rye umupasiteri nakora nabi Imana yamuhamagaye iza ifite uko yamuhamagaye ifite uko izamukana hanyuma ikindi umuntu uwo ari we wese wahakarara agacimanza akicara ku ntebe y'imanza umuntu ni umubeshyi kubera iki abantu baza ahantu abantu bakorera ibyaha ariko ntibaza ahantu babyihane kubera iki umwenda wari ahera watabutsemo kabiri buri wese yemere kugererwayo kugera ahera hahera cyangwa se buri wese yemere kugera ahera Imana ikorera bivuze ko rero kugeza kuri izi saha nitwaca imanza
abantu batabaruse sinabyiza ko wenda abantu bakomeza kubakereya ibintu bikomeye ariko nanone kubera ko umurimo w'Imana ni umurimo umuteruka gukira ku rundi rwego rutumuvugwa none nitwabura nibabura kubavugaho ibyiza cyangwa ibibi ariko ibyo byose ni ibigendere gusenya umukundo wa Kristo abakristo bakwiye kuba maso guhagarara muri izi ntambara batajegajega basoma Bibiliya banasenga ku giti cyabo batitaye ngo umuntu yavuze n'undi yavuze Pastor Urumwe mu bakozi b'Imana kandi banakunzwe cyane kuri social media wakiriye gute kubona madamu Theogene Nzahuke ndetse na Pastor Mutesi bahuye bakicarana bagahoza urugwiro ahari nabyumvise mo ntago nkunda kujya hoheka cyane yego gusa uko byabaye ariko numugisha umugisha kubera ko umuntu iyo yapfaka yabakeneye abantu bamuba hafi kandi ikindi nanone si nibyo gusa buriya mama pasteri n'undi mu mama pasteri bahuye nta bikomeye bindi birimo n'umugisha gusa tubona tubona ko ari umugisha w'Imana kuba bahuje umutima ni byiza cyane hari abandi bashobora gutekereza bati ibi n'ibi bitewe n'ibivugwa ariko ibyo abantu bakwiriye kubirenga kuko nta utagira agatotsi mu jisho rye n'umugisha rero ubukomeye kuko ababonye umumama mugenzi uzajya umugira inama bagahugura na bakaganira abenshi bibaza niba uriya mubano wo kubona bano babanye neza cyangwa se bishobora kuba ari uburyarya bwo kuri social media ariko nkawe nk'umwapotire ndetse ukaba uri nk'intumwa iyo ubonye abakozi b'Imana bicaranye bakongera bagahuza urugwiro ubwawe ku giti cyawe simvwe kuba mama cyangwa ku bagabo kuba abakozi b'Imana gusa bicaye bagahuza urugwiro ubyakira ute kuri wowe ariko uzi ko abantu mushobora kuba mutekereza ko abakozi b'Imana birirwa basimbuka bose urumva reka mbanze sobanura iki ngiki abantu batazabitwara ukundi bitari yego muri uno muhamagaro w'Imana abantu bagiye bahamagarwa bitandukanye yego hari umuntu uhamagarwa we agaba afite inyigisho yo gusenya ibinyoma none ugasanga hari undi wahamagawe nawe ngo asenye ibinyoma ariko akadevia akajya yubaka ibinyoma icyo gihe abo bantu babiri kwicarana bagahuza biba bigoranye kuko umwe ari kubaka ukuri undi ari gusenya ukuri abo bantu rero iyo bashyamiranye haba harimo umuntu umwe wa deviye umurongo ariko ntibivuze ko abakozi b'Imana tuticarana nicarana n'abarevera nicarana n'abapastori nicarana n'ababishope turaganira turasohoka dusangira fanta turasurana ariko nanone bivuze ko kugeza kuri izi saha kubona abantu b'Imana bicaranye nta cyiza nkabyo ni umugisha ukomeye ni amata babyaye amavuta kubera ko Bibiliya iravuga ngo icyuma gityaze ikindi cyuma iyo rero mwicaranye muracyazanya mukungurana ubwenge aba ari umugisha ukomeye ariko wenda kubera ko muhora muri za YouTubers cyane ari nako kazi gukora mukunda kubona abirirwa bamukirana abandi bafatana mu mashati abandi bagambanirana abandi bameranye nabi abandi batumvikana ariko mu nzu y'Imana ntabwo ariko bibora umuntu aba afite abapastori bumvikana banari kumwe mu murongo umwe ariko nanone buriya hari amaraso adakorana ariko ntabwo nshyizemo ivangura gusa uzabirebe hari umuntu muhuza no ku ishuri muri secondary muri veterinari umuntu umwe mwahuje rwose ugasanga indobo yawe n'indobo ye ugasanga muratiza ariko akaba undi muntu uvuga ati wapi ntunakoreho kandi nta n'ikindi mupfa hari amaraso rero aba atari guhuza kandi nyine abakozi b'Imana nabo ni abantu ariko ntibisobanuye ko batari kujya mu ijuru hose yego Apotre urumwe mu bakozi b'Imana muri mwaka tuzakorana igihe ese wakiriye gute kubona imipaka y'u Burundi bayifunze abanyarwanda benshi babavuga butumwa ariho bajya kuvugira ivuga butumwa none ubu imipaka bakaba barayifunze mu byakira ute ku bwawe ikibazo natekereje kuri bukimbazeho Imana ifashe ariko abanyarwanda n'abarundi mbabona nk'abavandimwe yego twibona nk'abavandimwe ariko nanone uko mbyumva muri njye wenda sindasesera muri politike cyane kuko ndi umupastori kandi nigisha iby'ijambo ry'Imana numba z'ibyabirira rwose nzabikubwira mbihereye imuzi numba z'iby'umurimo nzabikubwira mbihereye imuzi ariko ibijyanye na politike sinzi iyo biva n'iyo bijya sinkubeshya kubera iki ntabwo ndi umunyepolitike nanjye ndi umuyoborwa cyakoza ndi umufatanyabikorwa n'abanyepolitike ba mu murongo kuko ari abashumba banjye bakuru
ariko abanyarwanda n'abarundi icyambere mbona nuko ari abavandimwe yego icyakabiri mbona ntacyo dukwiriye gupfa kandi nta nicyo turi gupfa ko muteri kuko ubu tuvuga na barundi baramamagara nk'abasengera n'abandi barundi bari mu Rwanda mu gihugu cyacu wenda umwanzuro w'u Burundi bafashe umwanzuro wo gufunga imipaka banabifunze nibyo ariko nanone mbona ibyo bida ntago nabyakiriye neza kubera ko ivuga butumwa ryakorerwaga Burundi nubwo ntarajyayo ariko abarundi benshi n'abari hanze dukunda kuvugana nabo n'abana beza ariko ikibazo ntabwo ngibona ku Burundi komiteri ku Burundi bose ni ikibazo nanone si ngibona ku banyarwanda bose ahubwo jyewe ndabona ikibazo ku banyepolitike kubera ko hari uruhande rushobora gufata imyanzuro ruhubutse bikabangamira abaturage uyoboye kuvuga ngo rero icyo numva na bagiraho inama babaye banyumva nuko perezida w'u Burundi yafungura imipaka hanyuma agakora icyo bita ibiganiro n'umukuru w'igihugu sexless wacu kubera ko n'umuntu w'imana wumvikana ukunda amahoro azi no kuyarwanira kandi akayaharanira kandi ashyira mu gaciro kuvuga ngo rero i Burundi mbona ko bafashe umwanzuro usa naho ari umwanzuro utatekerejweho neza ijana ku ijana kubera ko niba abanyarwanda bari gufatwa bagafungwa cyangwa se bakirukanwa gutyo abari barubatse amacaci ndajya kuri kote ya madini harimo abashumba bari barubatse amacaci babwirije ubutumwa bwiza i Burundi uzi kubona umushumba bari kumwirukankana yarabwirije ubutumwa bwiza bamuvudukana n'amakote hari ku mupaka biteye isoni uzi kubona abamama bari kwirukanka n'ibitenge hari ku mupaka biba ari ibintu biteye isoni so rero uko mbibona nuko hakwiriye kubaho inzira z'ibiganiro kugira ngo bye guhungabanya ubuhahirane n'ubuvandimwe kuburyo nanone abavandimwe barahahirana kandi bakagenderanira ariko nanone nta kiba nta mpamvu niko bibona nanone kubera ko kugeza kuri izi saha buri kintu cyose kibi kikwigisha ubwenge budasanzwe ubu hari icyo twebwe tuba dutoye misomo nanjye hari ibyo nize ko igihugu cyawe kiba ari igihugu cyawe ngomba gukunda igihugu cyanjye kuko ahandi ni ahandi yego ibikorwa byanjye ngomba kubyubaka mu gihugu cyanjye ntagomba kubitereka mu kindi gihugu kubera ko igihugu ushobora kujya mu gihugu runaka ukubakamo ibintu uvuga ngo ntukunze aho wavukiye yego wanze uwararo wanze ugasanga ejo barakwirukanye niba ari mega church wubatse wenda aho ngaho akakwirukana na ariko ibikorwa byawe biri ku ivuko ry'iwawe niyo hagize umuntu ukurenganya abavandimwe barakurenganura inkiko zikakurenganura ariko mu Burundi nta munyarwanda wajyanwa mu nkiko ngo agiye kubura nibye babiyukankanye ntacyo batwaye rero nko filima kuri ibyo by'i Burundi n'iwacu i Rwanda twabwira inzego z'ubuyobozi bw'i Burundi zibaye zitwumva abakozi b'imana basenga imana kandi n'i Burundi nabo nzi ko basenga imana kandi bubaha imana tubasabye ko imipaka yafungurwa mu nzira z'ibiganiro yego kandi bakaganira nta bintu bigoye jye nawe twagirana ikibazo turi abavandimwe ariko uburyo tugikemura nibyo bigaragaza ko turi abahanga no kuvuga ngo rero byabatubera byiza nk'abavuga butumwa tukajyana ubutumwa i Burundi nabo bakabuzana mu Rwanda cyane ko mbona ko ubuyobozi bwacu bwereye imbuto nziza abarundi bari mu Rwanda yego umuyobozi umuvugizi wa leta yavuze ko ntihagire umurundi ugira ikibazo baryame ariko ushaka gutaha baramucyura mu mahoro ntawe bigeze bahuta izo rero ni imbuto nziza u Rwanda ruba rwereye i Burundi ariko nanone kuko haba hari ibibazo biri politike twewe tutazi ibyo mbivuze nkanjye nk'utanga igitekerezo mbivuze nk'umunyepolitike mbivuze nk'usaba nk'uri no gusenga kugira ngo bigende neza mbere y'uko mva kuri kino kibazo ku bwawe nihe nama ushobora guha abarundi muri rusange ndetse by'umwihariko abanyamasengesho bagenzi bawe b'abarundi bari mu gihugu cy'u Burundi icya mbere ni ugusenga yego ni ugusenga bagasengera ubuyobozi bw'igihugu kuko Petero yaravuze ngo musengere abami n'abatware yego kugira ngo babashe kuyobora
neza bahabwa ubwenge n'ijuru budasanzwe yego hanyuma abanyamasengesho cyo twabasaba abarundi abavandimwe twe turacyabafata nk'abavandimwe yego kubera ko nta munyangire tugira mu Rwanda dufite igihugu cyiza cyubakiye ku mategeko kandi yubahirizwa yego dufite n'ubuyobozi bwubaha Imana wabonye ko Perezida Paul Kagame wacu aho ndahagaruka cyane yarari gusenga yarari gusenga asenga igihugu cye arimo asengana n'abanyamadini batandukanye ibintu bikomeye ni ibintu twishimiye ni ibintu by'umugisha yego rero ni ukuvuga ngo abarundi twabasaba gusengera abami n'abatware kugira ngo bayobore babibwirijwe n'umwuka w'Imana ikindi cyakabiri nuko natwe sabarundi tugomba gusengera abarundi kandi tugasengera n'abanyarwanda barumuna bacu bakuru bacu bashiki bacu babyeyi bacu bari mu gihugu cy'u Burundi kugira ngo bataha amahoro cyangwa se inzira z'ibiganiro buke twumva abakuru b'ihugu baganiriye kandi bafata umwanzuro mwiza yego apotre wakire gute inana kigaruka no bwa rukivuzeho kubona hawa masengesho yo gusengera igihugu cyacu wari umugisha ukomeye cyane buriya umuntu ukuyoboye iyo uza agaciro k'isengesho ukabona yitabiriye isengesho abari umugisha udasanzwe kubera ko buriya umuntu wese wakwibuka ko Imana ibaho mubona nk'umuntu w'agaciro umwuka duhumeka ni ukubera Imana ushobora kuvuga ngo nibeshejeho nkanya ugacya nta mwuka ufite ariko umuntu uri mu rwego hanitse noneho umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yego nyakubahwa president Paul Kagame kumubona arimo atuganiriza nk'abashumba atubwira ati umurongo n'uyu nanjye nkorera muri uyu yego noneze wabinganya iki kubona umuperezida mugina ni umugisha ukomeye byari umugisha nari kirebye ikiganiro cyose ndarekurikirana isengesho ryose uko ryagenze hoze yaniri kuririmba ndavuga wa Imana ihimba ubwo turi gusenga amatora aragenda neza mu izina rya Yesu kubera ko ibintu byose iyo wabishyize ku Mana bigenda neza no mugisha rero abantu tunabibutse ko gahunda ari ku gipfunsi nta handi rwose kuko ni we tuzi ntabye nta nundi nzi nta gahunda yari ikomeye amasengesho abantu benshi mu Rwanda bayakiriye neza oya yari amasengesho meza kuko haba havuga ibintu byinshi ntibemera Imana babarwanya abanaba bla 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 ariko kubona abayobozi bitabiriye amasengesho natwe tuba mu minsi y'umwuka umuntu abazisengesha icyo rivuze yego buriya abami bose bagiye bayobora Israel iyo bapfukamaga bagasenga Imana yabahaga umurongo ukomeye yego ni ukuvuga ngo rero ubu hari abadayimoni bapfuye hari abadayimoni bashwiragiye bagagaye no kuzanzamura umutwe biraza kubagora by'umwihariko nicyo washimira leta y'u Rwanda kubona yafashe amadini n'amatorero ikayahuriza hamwe nta bisize nta n'uwo itereranye bose bagasengera igihugu cyacu hariya mbonamo ikintu bita leadership nziza cyane kubera ko hari ukuntu umubyeyi hari ukuntu ababyeyi bitwa gito yego umubyeyi gito uramuzi n'umuntu usumbanya abana akajya agira abo ahereza hejuru abandi akabashyira hasi kubona rero amadini yose yisanze hariya reka mbivuge gutyo ni umugisha ukomeye n'ikindi mbonamo ni ubuhanga mu kuyobora ubuhanga mu kuyobora ko kudasumbanya abanyarwanda yego ikindi bwo kutaba mu ruhande rumwe ngo ubogamire urundi icyo kigashamikana nuko nanone umuntu aba yerekana ubudahangarwa afite imbere y'Imana no guhabwa ubwenge budasanzwe n'ijuru ubudahangarwa no kuwerekana ubuhanga bw'ijuru ubwenge mvajuru Apotre Gitwaza dore kare nawo namwemera uyu mushumba yari ariyo n'abandi bashumba bagiye batandukanye by'umwihariko ku bwawe kubona abashumba bongeye guterana bagahuza urugwiro ku bwawe wabyakiriye uti se wagira ngo si ibintu byiza intumwa y'Imana yo nabonaga yasetse yishimye cyane dore Gitwaza yego Dr. Imana imuhe umugisha kandi
n'urugero rwiza cyane aca bugufi nkunda ibintu byinshi kuri we tuzagera wenda uburyo tumuvugaho ariko nkunda ukuntu aca bugufi ikindi kuba kubona abapotre bahagarariye amadini n'amatorero bari gusengana n'umukuru w'igihugu yego nabikubwiye amagini yashwiragiye ikindi rero nuko mu by'ukuri abashumba iyo bicaye ahantu burya n'umukuru w'igihugu n'Imana ibiri aho ha tuvuge ngo ari amasengesho yarashyigikiwe n'Imana amen apotre ngana ku musozo w'ikiganiro cyacu ndagira ngo nkubaze ndetse unagire inama abantu kuri ibi bikurikira ese ni gute umukristo akwiriye kwitwara mu bihe by'intambara ya gikristo pane intambara isanzwe ese ni gute umukristo akwiriye kwifata mu gihe cy'ibibazo ni na gute umuntu usanzwe ashobora kumenya ko hari Imana kumenya ko hari Imana narengeze mubajije ku ntambara isanzwe narengeye umwana yaho rwose uhamagara abajenerali baze bakugira uko mubajije mu gisata cy'iyobokamana yego umugisha urakoze kutantaraza umukristo uburyo akwiye kwitwara mu gihe cy'amakuba n'ibyago agomba kumenya ko mu ijuru hari Imana nibyo ishobora byose icya kabiri ni ukumenya ko umukristo ujya mu ijuru ntabwo ari inzira y'igihogere umuntu akora ibyo yishakiye cyangwa ibyo yumva nkawe si n'inzira itabamo ibisitaza si n'inzira yoroheje kuyinyuramo ibyo agomba kubimenya nk'umukristo Imana izatwara abantu banesheje urugamba kandi izabana n'abejejwe izabana n'abe kuvuga ngo muri ya nzira ifunganye agomba kumenya ko harimo amahwa n'imitego kuko umwanditsi yaravuze ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ariko Imana imukiza muri byose yego yafashwa kandi ngiye mu mwuka ni ukuvuga ngo icya kabiri agomba kwizera ko hamwe na bene se bashyize hamwe bazasenga Imana ikabakura mu makuba n'ibya Yakobo yaravuze ngo Imana iducira kanzu hamwe n'ibitugerageza kugira ngo tubone uko tubyihanganye kuvuga ngo agomba kwizera ko Imana izaducira kanzu muri icyo kigeragezo ahagaze kandi kuko ari Imana yatubumbabumbye yaturemye ibizi imigambi yayo kuri twebwe naho ishaka kutuganisha umukristo aba mu ntambara kubwo impamvu eshatu impamvu ya mbere umuntu Imana icisha mu ntambara kugira ngo abantu bamurwanyije n'abatemera Imana bemera Imana nibabona imirimo imukoreye mu isoza ry'urugendo cyangwa ry'urugamba yari ari kurwana undi wa kabiri ni umuntu Imana yemera kurekurira mu maboko ya Satani kugira ngo Satani agerageze uwo muntu hanyuma atsinde urugamba ahabwa amaranka azamurwa mu ntera ibyo byabaye kuri yo hanyuma ikindi hari uwo Satani asabiriza cyane Imana ikavuga ngo uyu ndamwirata ndamwirahira ntacyo wamukoraho afite ubudahangarwa aranyizera mu buryo buhambaye Satani yakomeza gusabiriza uwo muntu Imana ikemera ko ikigeragezo kimugeraho ariko ikazakimukuraho yihesha icyubahiro mu buryo budasanzwe buri hejuru yego twese twaciye mu bintu byinshi n'ubu turacyaca mu bintu byinshi umuntu akiri mu isi wa mukristo ndagutangariza ko abafasha igihe mu ntambara kandi ni turi abacu ngo twigenge izahabu izahabu iratunganwa ni feza iratunganwa ariko umutima w'umuntu nuwite kuwugerageza kugira ngo amukuremo umuntu w'agaciro ndasoreza kumuririmbyi uvuga ngo mvugutira kandi ucure inkamba zimvemo uminduri cyuma cyawe uhora ukoresha abakristo rero Imana icura cyangwa se yemera ko baca mu bigeragezo si uko ibanga ahubwo ni ukugira ngo bavemo icyuma cy'izahabu ni ukugira ngo bavemo icyuma Imana ihora ikoresha ni ukugira ngo bavemo abantu b'umumaro bavuga isi yose ikumva ijambo ry'iki ry'Imana ndahumuriza umuntu wese uri guca mu maku ndahumuriza uri guca mu kaga ndahumuriza uri guca mu gahinda ntabwo ariko bizaba kuba mutegereza keretse umuntu uzava mu isezerano ari nta mpamvu haleluya nakikiriza ngo amen ni ukuvuga ngo rero waba urwaye waba ushonje waba wambaye ubusa ntabwo ariko bizaguma ibihe bihora bisimbura n'iteka kandi ntabwo umuntu ntabwo uzaguma kugeragezwa gusa hari niho n'ibihembo by'uko wageragejwe umusirikare wese aca mu ikosi yayivamo agahabwa amaranka hanyuma ku cyanyuma
nsorejeho aricyo wambajije ni gute abantu batemera ko Imana ibaho bakwemera ko Imana ibaho uyu mwanya nta rushinge dufite ngo tujye gukurura umuta ahantu tururuba turubikemo tubemeze ko Imana ibaho hari abantu batemera ko Imana ibaho kuko bafite ibindi bigirwa mana bizereramo uwo ntabwo turi mu mutindeho azamenya ukuri niko kuzamubatura azamenya ko ibyo bigirwa mana bifite amaso ntibireba bifite amatwi ntibyumva bifite akanwa ariko ntibirya ntibinavuga igihe rero azagera ahantu muri kwe aho nita muri kwe muri ndabyemeye y'ijuru muri ndabyemeye y'ijuru azemera ko Imana ibaho hari abantu bemera ko Imana ibaho bageze muri koma ubu ni wamubwira ko ibaho atarayijyamo ngo akwemerere hari abantu bemera ko Imana ibaho bageze mu nzu y'imbohe ubu ni wamugorora ngo akwemerere atarageze atanga ubutunzi bwe bwose abone ko sorosi isigaye ari y'Imana ubu ni wamugorora nonaha ngo akwemerere ko Imana ibaho hari undi uvuga ati Njyewe nagiye pfiriya naka imbaraga z'impubutunzi kugeza uburere ibyo bintu by'Imana muvuga sishaka no kubyumva no kumubwira ngavuga izina rya Yesu ahita we ati mvana uwo mugabo w'umuteka mutwe mwene wanyu uwo rero nawe ataragera ahantu ngo amenye neza ko isi n'ijuru byahanitswe n'Imana cyangwa se amenye ko umwuka ahumeka yawuhawe n'Imana ntabwo byakunda ntabwo byakunda wese agenda amenye Imana bitewe naho yahuriye n'iki n'Imana hari ibyago umuntu ageramo agahita amenya ko Imana ibaho rero ni ukuvuga ngo aho ni kuri kotime kuri kote ya kabiri ku gisata cya kabiri ni gisata cy'abantu batazi ko Imana ibaho kuko ariko babyigishijwe bakayobywa umuntu akaza umuntu agakura ise na nyina baramubwiye bati wapi iyo Mana bavuga yaremye ijuru n'isi ntayihari ahubwo twebwe mu gihugu cyacu dufite Imana yitwa gutya na gutya wamubaza ati se iyo Mana yanyu yakoze ibiki n'ibiki akabibura wamubaza ati se nyabuna wambwira iyo Mana umuntu yayisenga gute akagubwira ngo hirita cyangwa acira mu ntoki gatatu cyangwa fata ibyatsi igira gute ugasanga uwo mwana yakuriye muri ibyo bintu uwo rero tuba turi ku mavi dusengera bene abo bantu kugira ngo umwuka w'Imana bagereho kandi abereke inzira y'ukuri ndetse n'ubugingo ariko kandi mwisi haba hagomba kubamo ibyiciro byose abemera n'abatemera kuko Yesu yasize avuze ngo hariho inzira ebyiri inzira ngari n'inzira ifunganye umuntu arahitamo iyo ashaka uhisemo kujya mu nzira ngari Yesu arasobanuraho iyo nzira ngari igana niganisha mu kurimbuka abayicamo ni benshi kuko nta mabwiriza nta n'amahama yigenga hanyuma ifunganye iraruhije iragoye abayicamo ni bakeye ariko ni inzira izaganisha abantu mu bugingo kugira ngo ubone ko Imana ifite imbaraga Imana inakomeye buriya twe tubibonera kwirimbi duherekeje abakristo cyangwa se n'abandi bantu batwitabaje tugiye kubafasha mu muhango wo gushyingura hariya nta muntu uhava atabaye umukristo buri muntu wese uvuga haleluya akayikiriza ukamubwira ati turirimbe n'utabizanyeganyeza iminwa n'uwaraye anyweye za ntuza aremera akanyeganyeza iminwa ariko uzabona uburyo satani yiba abantu iyo bamaze kwibagirwa ibintu ni ukuvuga ngo rero mwisi nanone njye simbireba abahakana ko abahakana Imana kubera ko ni ku bwenge bwabo bungana ni ko bangana ariko hari ikindi cyiciro bagomba kugeramo cyo kumenya ko Imana iriho kandi yahozeho kandi izahoraho iteka ryose ni ukuvuga ngo rero ndumva nizo nama nagira abo bantu bari muri bino bisata bibiri warumbajijeho ngo bagire inama kandi uwumva iryo jambo akarikomeza ameze nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare imvura izagwa imiyaga izahuha ariko nibyikubita kuri uwo muntu ntabwo azanyeganyeza amagambo azaza ibibaca intege bizaza ariko wubatse ku ijambo ry'Imana akemera Imana iyo tuvuga Imana turayisobanura ko ari Imana nyinshi akemera Imana yaremye ijuru n'isi rurema yaturemye uwo ni umunyamahirwe kuko haraho amafaranga ananirwa bene data haraho bene wanyu bananirwa bene data haraho abakomeye bananirwa bakamanika ibiganza ariko sindabona Imana inanirwa mu rugamba yes Apotre kamushimire narakwifurize kugira ibihe byiza mushimire ku mwanya wa waduhaye ndetse nanabwira abantu ko ushaka kugukurikirana yagukurikirana kuri Pastor Evode channel yawe iriho ubuhanuzi ndetse n'ijambo ry'Imana abantu bakunda ijambo ry'Imana yes
abagushaka nimero ziba ziri ku kiganiro baraza kuzibonaho dore ko hari n'abatarangiza ikiganiro kandi bifuza kuvugana namwe. Yeah. Kagushimira dusoze udusengera imana dusoze ikiganiro cyane. Yeah, murakoze cyane turabashimiye turashimira Zamuka TV, turashimira Rwanda Gospel Show. Ni channel zikoreraho abantu b'Imana uwo kuri Gospel Show we ndirango turanasengana twaranasenganye n'umuntu w'Imana nawe hori tumaranye igihe kinini kuva ku memburo. Ndabashimiye bimvuye ku mutima kandi mwabonye ko aho mwanyitabaje nanjye naje natengushye. Dushimire rero abantu bakurikirana Rwanda Gospel Show. Dushimire abantu bo kuri Zamuka TV. Imana iba umugisha. Ndashimira nabo bantu wambwiye ko bankunda, nanjye njya mbibona ko hari abakunzi ariko burya sije bakunda barakunda undimo. Bakomeze bakunduri muri twebwe kukuri muri twebwe aruturi mubizi. Yego. Nimero ni 0782 89 8 85. Niba ukeneye kuboka, niba ufite indwara, niba ufite iterabwoba ry'abadayimoni baguteye ubwoba ngo ntuzabaho, mpamagara dusenga n'Imana, mpamagara tuvugane nta kiguzi. Mu bwami bw'Imana twahereye ubuntu, tugomba gutangira ubundi buntu. Nta giciro kiriho ku isengesho, kuko umuntu usaba isengesho niyo ntwaro ya nyuma. Reka dusenga Imana. Fada mu izina rya Yesu, urakoze kubw'imbaraga n'ubutware n'ubushobozi. Mbere ya byose dusengeye igihugu cyacu, dusengeye n'abarundi, dusengeye umupaka uduhuza n'abarundi kugira ngo imbaraga zawe zibe hagati y'ibihugu byacu, ubuvandimwe dufitanye bwongere bubeho, kandi imbaraga z'umwuka wera zikora imirimo n'ibitangaza. Reka tuzumve indi nkuru nziza ivuguruza imitwumvise, kandi reka dusengere abantu bari muri diaspora mu bihugu bitandukanye. Reka bahabwe umugisha nawe, reka bahabwe imbaraga nawe. Mwami Yesu, rengera itorero ryawe muri iki gihugu ndetse no ku isi yose. Kuraho igitutsi ku bakozi bawe, ambika imbaraga abana bawe kugira ngo tugukorere mu kuri no mu mwuka. Hagurutse abahanuzi b'umumaro, hagurutse abashumba b'umugisha, hagurutse abavuga butumwa umugisha. Tanga umugisha mu gihugu cyacu kugira ngo dukomeze gusugira dusagambe mu mbaraga z'umwuka wera. Tanga ubuzutse kandi indwara zikire muri uyu mwanya. Urakoze kubyumvise mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Shalom. Amen.